Amakuru y'incamugongo byutse acicikana ku mbuga nkoranyambaga yo ku itariki 21 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2025 nuko Papa Francis umushumba magana 36 wa Kiliziya Gatolika yitabye Imana kuri uyu wa mbere ku itariki ya 21 Mata 2025 afite imyaka 88. Yapfiriye mu rugo rwe rwa Casa Santa Marta i Vatikani saa 35 za mu gitondo azize indwara y'umusonga wibasiye ibihaha byombi. Amakuru ava i Vatikani mu biro by'i Vatikani avuga ko Papa Francis yitabye Imana muri aka gatondo kuri uyu wa mbere ku itariki 21 afite imyaka 88. Cardinal Calvin avuze ko yatangaje ku isaha 1:35 muri kino gitondo ko Musenyeri Roma Francis yasubiye mu nzu kwa data. Ubuzima bwe bwose yarabuhereye Kiliziya Gatolika ndetse n'umwami Imana. Bavuze ko kandi yitabye Imana ku myaka 88. Ese uyu Papa Francis ubundi yari muntu ki? Yari amateka y'inayahe n'ibiki byamuranze kugeza yitabye Imana muri kino gitondo ku myaka 88? Ngwa ikaze, my name is Morde. Yavutse ku itariki ya 17 Ukuboza 1936 i Benluz muri Argentine. Yitwa George Mario Bergno. Yabaye papa ku 13 Werurwe 2013. Abo wa mbere ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abo wa mbere w'umunyeswiti. Aba n'uwa mbere utari umunyaburayi mu myaka irenga igihumbi. Azwiho ubuzima bw'icisha bugufi aho yahisemo gutura muri Casa Santa Marta aho kuba mu ngoro ya papa iba yaragenewe abapapa bazayobora isi, ndetse akagaragaza impuhwe n'urukundo ku bakene batagira kivugira. Ibyaranze ubuzima bwa Papa Francis ni ibiki ni ibihe? Komeza ukurikira ikiganiro kirambuye. Papa Francis yaranzwe no guharanira impinduka muri Kiliziya Gatolika, arwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina rikoreshwa muri Kiliziya Gatolika, ashyigikira uburenganzira bw'abimukira, ndetse ashyigikira ishyirwaho ry'amategeko yemera abaryama n'abahuje igitsina kubana mu buryo bwemewe n'amategeko ndetse bagasezerana n'imbere y'Imana. Yamaganye ibihano by'urupfu ndetse yita ku bibazo by'imihindagurikire y'ibihe. Ibintu byatumye mu bakristo b'abakonservatif bamunenga ibyinshi, ariko n'ubundi ibyo bamunenze benshi bavuze ko yemeje itegeko ry'ubutinganyi. Ese ubundi mu by'ukuri iyo papa ruriho yitabye Imana, Kiliziya Gatolika ikora iki ku rupfu rwiwe cyangwa se nyuma y'urupfu rwe? Nyuma y'urupfu rwa papa, Kiliziya Gatolika itegura imihango yo kumusezeraho no gutegura amatora y'umusimbura we. Cardinal Kevin Ferrer, umuyobozi ushinzwe imihango y'igihe cy'inziracyuho Carmerango, niwe watangaje urupfu rwe ku mugaragaro, anatangira gutegura ibirori byo kumusezeraho, avuga ko bizaza mu matariki ari imbere z'ukwezi kwa kane. Akanavuga ko kandi amatora yo gutora undi mupapa ari imbere. Uyu mugabo Papa Francis yatanze ubutumwa ki ajya kuva kuri iyi si? Papa Francis azibukwa nk'umuyobozi wicisha bugufi, wagaragaje impuhwe n'urukundo ku bakene batagira kivugira, ndetse yakoresheje ubuzima bwe mu guharanira impinduka no kuvugurura Kiliziya Gatolika. Ubutumwa bwe bwari bushingiye ku rukundo, impuhwe n'ubworoherane, ndetse yagaragaje ko Kiliziya ikwiye kuba ahantu h'icyizere n'urumuri ku bantu bose. Imihango yo kumusezera itaganyijwe kubera i Vatikani mu minsi iri imbere. Kandi urupfu rwa Papa Francis ni ingaruka kuri Kiliziya Gatolika gute se ubundi ubwo ngubwo? Reka turebere hamwe ingaruka zizaba kuri Kiliziya Gatolika kubwo kubura Papa Francis. Ubuzima bwa Kristo n'imyigaragarire. Mu mwaka wa 1958 yinjiye mu muryango wa Jesuiti abanyezuiti, aho yize filozofiya n'iyobokamana. Yahawe ubupadiri mu mwaka wa 1969. Yabaye umuyobozi w'abanyezuiti muri Argentine hagati y'1973 n'1979. Mu gihe cy'ubutegetsi bw'igihugu yagaragaye nk'umuntu wicisha bugufi kandi wiyemeje gufasha abakene. Mu mwaka wa 1992 yagizwe musenyeri wungirije wa Benluz, aza kuba archiepiscopi w'iyo diocese mu 1998. Muri 2001 Papa Yohane Paulo wa kabiri yamugize kardinali.
Yamenyekanye cyane kubera ubuzima bwe bworoheje, aho yakundaga kugenda n'imodoka rusange kandi akirinda ubuzima bw'ubwibone. Ku wa 13 Werurwe 2013, Giorgio Mario Papa Francis yatowe nka Papa 166, ahita yitwa Papa Francis. Yabaye Papa wa mbere ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aturuka hanze y'Uburayi mu myaka irenga 1300, ndetse n'umwe wa mbere mu muryango wa Jesuiti yahisemo izina Francis mu rwego rwo guha icyubahiro Mutagatifu Francis wa Asisi, uzwiho kwitangira abakene n'ubuzima bw'ubusabane n'ibinyabuzima byose. Papa Francis yamenyekanye kubera gushyira imbere ubutabera n'ubworoherane, agashyigikira abakene, impunzi n'abatagira kivugira. Yamenyekanye kandi kubera kwemera ko abantu bahuje ibitsina bashobora kugira uburenganzira bwo kubana mu buryo bwemewe n'amategeko, ndetse na Kiliziya ikabasezeranya nta kibazo. Yamenyekanye kandi kubwo guhangana n'ibibazo by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu idini rya Gatolika, ashyiraho amategeko mashya yo kurinda abahohoterwa, kugaragaza abakoze ibyaha ndetse no kugaragaza abakoze ibyaha. Uyu mugabo kandi yamenyekanye nko gushyira imbere ibijyanye no kurengera ibidukikije binyuze mu nyandiko ya Laudato Si yasohotse mu 2015 ibigaragaza neza. Kandi uyu mugabo yakoze impinduka mu mikorere y'inzego za Kiliziya, harimo no kugabanya ububasha bwa Vatikani kuri yo. Papa Francis yapfuye ku 21 Mata 2025 afite imyaka 88, azize indwara ya double pneumonia n'ibibazo by'ubuhumekero byamaze igihe kirekire. Yari yarigeze gukurwaho igice cy'uruhande rw'ibihaha mu buto bwe, ndetse yigeze no kubagwa mu mara muri 2021. Yasabye ko atazashyingurwa muri Vatikani, ahubwo agashyingurwa muri Saint Mary Maggiore i Roma nk'ikimenyetso cy'ubuzima bwe bwicisha bugufi. Ubupapa bwe bwazanye impinduka zikomeye mu myumvire ya Kiliziya Gatolika, ashyira imbere impuhwe, ubusabane n'ubutabera. Abemera ba Kiliziya Gatolika bafataga Papa Francis mu buryo butandukanye, ariko muri rusange yubahwaga cyane kandi yagirwaga icyitegererezo mu buryo bukurikira. Abemera benshi babonaga Papa Francis nk'umubyeyi w'ukuri mu buryo bw'umwuka, umuntu wicisha bugufi, uha agaciro ubuzima bw'umuntu wese, atitaye kuri buri muntu uko ateye, uko asa ndetse n'uko avuga. Yavugaga amagambo yoroheje ariko yuzuyemo imbaraga n'urukundo, akagaragaza impuhwe no guharanira ukuri, bityo akabagarurira icyizere abantu batakaje icyizere mu buzima bwabo. Papa Francis kandi bamubonaga nk'intwari y'abakene n'abatishoboye. Yafatwaga nk'ijwi ry'abaturage kivugira impunzi, abakene, abirukanwa n'abagizwe insina ngufi. Abakristo bamubonagamo Papa w'abaturage bose, atitaye ku bakomeye cyangwa se ku bya politike y'isi, ahubwo wita ku mibereho y'abantu basanzwe. Papa Francis kandi bamufataga nk'umuvugizi w'amahoro n'ibidukikije. Benshi mu bemeraga bamufataga nk'urukundo kubera uko yaharaniraga amahoro n'ubusabane hagati y'amadini yose, ibihugu n'uturere ndetse n'izindi nce z'isi. Yashyize imbere kurengera ibidukikije n'inshingano y'abakristo bose. Ibi nabemera benshi bafata nk'intambwe ikomeye ya Kiliziya Gatolika. Abemera Imana kandi bamufataga nk'umuntu ushaka impinduka no kwigisha byimbitse. Yari afite ubushake bwo guhindura uko Kiliziya isobanura ibintu ku burenganzira bw'abakobwa, umwanya w'abagore na Kiliziya, imibanire idasanzwe nk'abaryamana bahuje igitsina n'abashakanye bigeze gutandukana. Hari abamushyigikiye cyane kuri ibi, abandi bakabiyoteramo, ariko bose bamubonaga nk'umuntu ushaka ko Kiliziya itekereza neza ku buzima bw'abantu ba none. Bamufataga kandi nk'umuntu w'icyubahiro gihanitse, nubwo ari umuntu woroheje mu mivugire no mu myambarire, nko gutwara imodoka isanzwe, kuba yaranzwe no kwanga ibintu bya zahabu. Abemera bamufataga nk'umuntu wa Kristo, kuko Kiliziya yemera Papa ari umusimbura wa Petero, umwe mu ba mbere Yesu yahaye inshingano yo kuyobora itorero. Mu magambo make, Papa Francis yari umuntu benshi bakundaga, bubaha kandi bumvagamo urumuri rutandukanye n'ubwo isi ikunze gutanga. Yari Papa w'impuhwe, w'ubwisanzure mu bitekerezo kandi udasanzwe mu rukundo rw'abababaye ndetse n'abashavuye.
Dore amwe mu magambo y'ingenzi yavuzwe na Papa Francis ushobora guhindura ubuzima bwa muntu, ubuzima bwawe bugahinduka. Uyu mugabo w'icyitegererezo nta kuntu ataba yaravuze amagambo yaguhindurira ubuzima, cyane cyane mu buryo bwo gutekereza gukunda abandi no kubaho mu mahoro. Uyu mugabo yaravuze ngo impuhwe ni inkingi ya kiliziya, ntawe ushobora kuba adafite impuhwe. Ibi bizibutsa abantu ko atari amategeko akomeye atugira abakristo nyakuri, ahubwo ni umutima uzi kubabarira no kwihanganira abandi. Uyu mugabo kandi yaravuze ngo ntugacire urubanza abandi kuko buri wese afite ibyo arwana nabyo utazi. Iri ni isomo rikomeye ryo kwirinda gucira abandi urubanza tugendeye ku byo tubona inyuma, kuko buri muntu aba afite inkovu zitagaragara imbere muri we. Uyu mugabo Papa Francis kandi yaravuze ngo isi ntabwo ari iyacu, twayiherewe nk'ingabire, tugomba kuzayisubiza twarayitayeho. Papa Francis yahoraga yibutsa abantu ko kurengera ibidukikije atari politike, ahubwo ari igikorwa cy'umutima w'urukundo, urukundo ku Mana n'abazadukomokaho. Uyu mugabo kandi yaravuze ngo iyo umuntu atekereje gusa inyungu ze, isi igaragara nk'ahantu h'ubwigunge. Amagambo akangurira abantu kujya batekereza ku bandi, gusangira, gutega amatwi no kubaho mu bumwe aho kubaho mu bwigunde cyangwa se mu bwikunde. Uyu mugabo Papa Francis kandi yaravuze ngo isengesho n'umuyaga uhumeka umutima, ntabwo twaba tudasabana n'Imana. Iri jambo ryica ko umutuzo, amahoro n'icyizere by'umutima bijya aho isengesho ritari. Isengesho rituma umuntu yumva atuje, rikamuyobora, rikanamuhumuriza. Uyu mugabo kandi yaravuze ngo twirinde guhezwa cyangwa guheza abandi, kiliziya ni urugo rwakira bose. Yamagariraga abantu bose, cyane cyane abiyumva nk'abananiwe cyangwa batandukanye, kumenya ko Imana ibakunda, ko bari hamwe natwe, ko ntawe uhejwe muri Kiliziya Gatolika. Uyu mugabo kandi yaravuze ngo ubusabane bufite agaciro kuruta ubutunzi. Bati ubusabane bufite agaciro kuruta ubutunzi. Yibaniraga ku kuba abantu bashyira imbere gukundana, gufashanya no kugira umuryango muzima kuruta kwirundanyiriza ibintu cyangwa amafaranga. Munyemerere mbashimwe twarebaga amwe mu mateka yaranze Papa Francis ndetse n'ibyahitanye ubuzima bwe. Ubwo twaza kujya tumenya andi makuru atandukanye ku buzima cyangwa se kwerekezwa rya Papa Francis, turagenda tubibazanira hano 5 kuri 5. Reka mbashimire mwese kandi wibuke kugenda utanze comment kuko ibitekerezo byanyu ni ingenzi. My name is Morde, ndabashimiye.